nshuti muvandimwe ntuzacikanywe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro, aho ngorera nta mahoro, nkavuga nabi abantu bose barantinya, aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje nguze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguye neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe nende ngewe ngo wewe ngewe ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. Noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Buri Imana arayizi bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera avuga ngo nuko rero mu ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefone, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe? Ntangiye mbashimira ku bwitange bwanyu bwa buri gihe bwo gutega amatwi ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo. Umwami wacu Yesu Kristo akomeje kuduha ubutumwa bwo kudufasha kumwitegurira kuko ukuza kwe kuri bugufi. Rero tubutega amatwi kandi tubuzirike ku nkingi y'imitima yacu, kandi na cyane cyane tubwitondere kugira ngo naza gutora itorero rye tutazasigara. Mu bihe bishize twabagejejeho ubutumwa bw'Imana buduhamagarira gukanguka tukaba maso. Twaganiriye mu buryo burambuye ku kuba maso icyo ari cyo, ku mpamvu zinyuranye ziri gutuma abantu basinzira, ndetse no ku nama umwami wacu Yesu Kristo atugira kugira ngo tudasinzira ahubwo dukomeze tube maso. Mu magambo make, kugira ngo abatabashije gutega amatwi ibyo biganiro twamaze kubagezaho, twavuze ko gusinzira ko mu buryo bw'umwuka, ariko gusinzira kw'imitima yacu ni ukwibagirwa Imana. Umutima wawe ugahugira ku bintu cyangwa ku bandi bantu. Gusinzira ko mu mwuka ni ugutandukana n'Imana kubwo kuyimura mu mitima yacu tukayimikamo ibindi bintu cyangwa abandi bantu nkatwe, ari byo bihinduka ibigirwamana byacu. Tuba twarasimbuje Imana ibigirwamana mu mitima yacu. Ni ukuvuga ko ibitekerezo byacu biva ku Mana, noneho ibyo twagize ibigirwamana byacu bikaba ari byo bihora mu bitekerezo byacu, bikatubuza amahoro. Umutima wacu ugahora ubunga, ugahora uyembayemba ubishakisha. Umuntu yakuye umutima we ku Mana ntashobora kugira amahoro, kuko umutima we udahamahame, uhama ku byo ararikiye, noneho agahorana ubwoba. Ikindi, ntashobora kuyoborwa n'Imana, ayoborwa n'ibyo ararikiye kuko ari byo yarekuriye ibitekerezo bye. Ibi turabihamya kuko tuzi ko umuntu ayoborwa n'ibitekerezo bye. Rero icyo warekuriye ibitekerezo byawe nicyo waba warashize imbere, nacyo giheza kikakuyobora, nicyo kigutegeka. Imana rero iri gukomeza kuduhamagarira kuba maso. Ni ukuvuga ko ishaka ko ibitekerezo byacu bihama kuri yo no ku ijambo rye, kugira ngo twirinde uburiganya bwa Shetani arazwi ishinga no kudutandukanya n'Imana kubwo kuduhindura ibigande. Ubwo buriganya bwe nibwo cyane cyane tuza kuganiraho kugira ngo tutagwa mu mitego ye tukava ku Mana. Ku bijyanye n'ibidusinzirije, mu biganiro twavuze ku kujyanye no gukanguka, twavuze ku by'Imana yari yaraduhishuriye mu butumwa yari yampaye, ari byo by'ibi. Hari abasinzirijwe n'ubunebwe, abandi basinzirijwe n'ubukene, abandi basinzirijwe n'iby'isi, abandi basinzirijwe n'umurengwe, abandi basinzirijwe n'ibyubahiro. Twanaganiriye no ku nama umwami wacu Yesu Kristo atugira kugira ngo duhore turi maso. Yaratubwiye muri Luka 12 ku murongo wa 35 ati,
muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azazira igihe mudatekereza. Nicyo gituma mugomba guhora mukenyeye kandi amatabaza yanyu agahora yaka. Kubw'ibyo umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye ko tugomba gukomeza amategeko y'Imana ariyo kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse. Tugakomeza amasezerano twahaye Imana n'abantu. Tugahora dushakisha kwera ariko gutungana kugira ngo tuzabone Imana. Tugahora twirinda tudahagarika imitima yacu, twirinda abajura b'amahoro n'umunezero. Kandi tugahora dutwarana kuko ijuru riratwaranirwa kandi intwarane zirigishamo imbaraga. Tugahora twirinda uko tugenda, tutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo tukagenda nk'abanyabwenge. Kandi bakomeza kuba maso dusenga ubutitsa. Ubu butumwa nabubaganirijeho mu masaha 43 yose. Ariko Imana irareba igasanga hakiri benshi bagikeneye gusubira kubwirwa ngo bakanguke kuko bagisinziriye. Inyuma y'ibyo biganiro byose mwumvise ku maradiyo ndetse no kuri internet, abandi bakaba barazisomeye kuri za email zabo, hariho abatabashije kuva mu bitotsi n'uwagisinziriye ibitotsi byo kubica. Imana irongeye irasemereye ngo nimubyuke nimukanguke, mugiye gutungurirwa mu bitotsi, mugiye kubipfiramo cyangwa Yesu Kristo agaruke mutari maso, musigare muri ino si, muhure n'akaga kagiye kuza igihe umwami wacu Yesu Kristo azamaze gutwara itorero rye. Abakristo benshi ubukristo bwabo busigaye buri ku munwa gusa, ntibukiri ku mutima. Abo n'abakristo bahukanye n'Imana kuko imitima yabo bayitujemo ibindi bintu. Bamwe bayitujemo ibyo bararikiye, abandi bayitujemo ibyaha bananirwa kwihana, abandi bayitujemo abandi bantu, abandi batujemo imibabaro, abandi amashari n'inzigo n'ibindi bintu byinshi umuntu wese yakwisuzuma akimenyaho. Iki kiganiro Imana yambwiye ko tuzakiganiraho mu buryo burambuye, mbanje kubasomera no kubasobanurira umugani w'abakobwa 5 b'anyabwenge n'abakobwa 5 b'abapfapfa. Uwo mugani turawusanga muri Matayo 25 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku 13. Icyo gihe umwami Yesu Kristo ararangurura abwira abantu ati, icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranwa n'abakobwa 10 bajanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Ariko muri abo 10, 5 bari abapfu, abandi 5 bari abanyabwenge. Abapfu bajanye amatabaza yabo ntibajana n'amavuta, ariko abanyabwenge bajana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. Ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje, nimusoke mumusanganire. Maze babakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati, nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima. Ariko abanyabwenge barabahakanira bati, oya, ntiyadukwira twese, ahubwo nimujye mu mujyi, mujye mu bahanjuzi muyigurire. Bagiye kugura, umukwe araza, abari biteguye binjirana nawe mu bukwe, urugi rurakingwa. Hanyuma b'abakobwa bandi nabo baraza barahamagara bati, nyakubahwa dukingurire. Nawe arabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko ntabazi. Nuko muwe maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe. Uko Imana yasobanuriye ibyo mugani, ngo abo bakobwa uko ari 10 barasenganaga, bararirimbanaga, ariko 5 bakorana ubujiji. Ni ukuvuga ko bakorera Imana batari kumwe nayo, atariyo ibayobora, atariyo ibatekerereza. Bayikorera ibitekerezo byabo biri ahandi. Bakorera Imana kandi baramaze kuyimura mu mitima yabo. Kubwo kudatunga Imana mu mitima yabo, nta n'umwuka wera bagira kuko Imana ibanira natwe mu mitima yacu
kubw'umwuka wera uba muri twe. Nicyo gituma Umwami Yesu muri uwo mugani avuga ko batanu b'injiji ko bategereje umukwe atamavuta bafite mu matabaza yabo. Bategereje Yesu atamani barimo. Ni ukuvuga ko nta mwuka wera bari bafite. Bari barawuteje agahinda, barawuzimya kubwo kurarikira ibindi. Bakimika ibigirwamana mu mitima yabo hakwimika Imana. Ubwo rero abo bakobwa b'injiji naho basengaga bagakorera Imana, bakagaragara nk'abageni bategereje umukwe, mu by'ukuri ntibari abageni kuko umukwe siwe bakunda kurusha byose na bose, siwe wari ufite umwanya wa mbere mu mitima yabo, siwe wari ubashishikaje, nta n'inkumbu bari bamufitiye, nta no kumwipfuza. Hari ibindi bipfuzaga bahurumbira mu mitima yabo. Ibi bigaragaza ko hari ibindi bari bararutishije Imana mu buzima bwabo. Nibyo byari ibigirwamana byabo, byari basinzirije, barangije babitungurirwamo. Imitima yabo yari yarayembayembye, yari yarananiwe guhama ku Mana. Uku niko kuzerera ko mu mwuka. Rero abo bakobwa batanu b'injiji bari inzererezi zo mu mwuka. Imana yaravuze ngo abazaguma kwa se bazagororerwa, ariko inzererezi zizarimbuka. Abaguma kwa se ari we Mana ni abashikamishije imitima yabo ku Mana, bakayikoza mu bitekerezo byabo, kandi bagahora baganirira nayo mu bitekerezo byabo, ariko guhora mu masengesho ahoraho. Abatazaguma kwa se rero bazarimbuka. Tugomba kwirinda ikintu cyose kiturangaza kigashyira imitima yacu kure y'Imana. Mu magambo make, Imana idusaba muri uno mugani guhorana amavuta mu matabaza yacu. Ni ukuvuga ko tugomba guhora twuzuye umwuka wera mu mitima yacu. Mu minsi iri imbere tuzaganira ku byo twakora n'ibyo twakwirinda kugira ngo duhore twuzuye umwuka wera. Uku niko kubana n'Imana. Imana mu butumwa yampaye nashize ahagaragara mu gitabo nise ngo gukina birarangiye. Imana yaratubwiye ngo umwuka wera uri bugufi bwanyu, none se mwarawuhaye karibu cyangwa mwarawihoreye? Ibyo ari byo byose tumenye ko umwuka wera ko ariyo mababa azatugurukana akatugeza mu ijuru. Kandi duhore tuzi ko umwuka wera uzanwa mu mitima yacu no guhora twiyeza, hama tugahoza mu bitekerezo byacu Imana n'ijambo ryayo. Ijambo ry'Imana ntituryibwire gusa amanywa n'ijoro, ahubwo tukagerekaho no guhora turyitondera. Ni ukuvuga ko mu mahitamo yose dukora mu buzima bwacu tugomba guhora dutabaza ijambo ry'Imana, rikaba ari ryo ritugira inama. Uku niko kuyoborwa n'Imana, niko kuyumvira, niko kuba mu bushake bwayo, niko kuyubaha. Uyu mugani Umwami wacu Yesu Kristo yaduciriye, hamwe n'andi magambo Umwami Yesu yatubwiye nayo yanditse muri Bibiliya, nkaba ndabingingira kuyisomera muri Matayo 22 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 14, muri Matayo 24 yose na 25 yose, muri Mariko 13 yose, hamwe no muri Luka 21 kuva ku murongo wa 20 kugeza ku wa 38. Aya magambo uyongeyeho n'ubutumwa Imana yampaye buduhamagarira gukanguka, twaganiriye mu masaha 43 nk'uko nabivuze kare. Ni imburi ikomeye y'Imana iduhamagarira guhora twiteguye, kuko Yesu Kristo ari bugufi bwo kugaruka, nyamara ntituzi umunsi n'isaha. Abo azasanga bakizerera ntazabajana. Imana iri kwinginga inzerezi zose ngo nizigarukire aho ngaho zigeze, zitaye mu rugo kwa se amazi atararenga inkombe. Ntabwo ejo hazaza hazahoraho. Ibi muhore mubizi kandi mubizirikane, mutamera nk'aba bakobwa b'injiji. Imana naho idasiba kutuburira, yararebye isanga abantu benshi batumvise imburo ze, abandi barazumvise ariko nta n'agaciro bazihaye. Nicyo gituma yambwiye ngo rangurura usubire ubwira abantu babe maso bakanguke. Abantu basinziriye
kandi bagiye kubigwamo. Nimuhaguruke musengere mu kuri no mu mwuka. Bamwe basenga bantuka, abandi basenga baganya. Nimwongere musenge Imana yabarinze, Imana yabagiriye neza. Nimwongere munsenge bundi busha. Aya magambo ari muri buno butumwa atugaragariza ko hari abantu bataye icyizere mu rukundo rw'Imana. Iyo umuntu ageze ku rugero rwo gusenga tuka Imana cyangwa yitotombera, aba yaramaze kurwa. Mwagize ngo kurwa ni iki? Ni ukwishiramo ko Imana itagukunda. Noneho kubwo kushidikanya ku rukundo Imana igukunda, nawe ukanga Imana. Uku niko gusinzira mu kondorazosi ko mu mwuka. Niko gutandukana n'Imana mu buryo buhambaye buri kujana abantu benshi mu irimbukiro. Mu butumwa Imana yampaye bwa 2017 haraho Imana yavuze iti, ko politike yanjye mwayigize umugereka muramanuka mujya hehe? Politike y'Imana twarabibonye, ni ukwiyunga n'umuntu uwo ari we wese. Niwo mugambi we kuva umunsi umwanzi Satani adutandukanya n'umuremyi wacu. Iyo politike ari wo mugambi w'Imana, natwe igomba kuba iyacu. Tugahora duharanira kwiyuzuza n'Imana mu bihe byose, aho turi hose no mu byo dukora byose. Tugomba guharanira kunga ubucuti n'Imana, niho tuzaja mu ijuru. Nitwakomeza kunyuranya n'Imana muri politike ye, turi kumanuka tuji kuzimu. Dukomeze kwibuka ko ijambo ry'Imana ritubwira riti, iby'amaso atigeze kubona n'iby'amatwi atigeze kumva, Imana yabibikiye abayikunda. Kuvuga ko abadakunda Imana ntibazigera babona ibibikiwe abakunzi be, bazahezwa hanze baje mu muriro kwa Shetani. Ikarata yo kutwangisha Imana mu kutwumvisha ko Imana ari mbi itadukunda, niyo Satani agikinisha na bugingo n'ubu kugira ngo dutandukane n'Imana tuzarimbukane nawe. Tugire ubwenge tudahitwanwa n'uburiganya bwa Shetani. Kandi Shetani ari kubona iherezo ry'ubwami bwe ryegereje. None akajije umurego wo kutwangisha Imana akoresheje uburyo butandukanye bw'amayoberane kugira ngo tuve ku Mana. Ubwo buryo bwe twarabuhinyuye kuko Imana igenda ibuduhishurira. Nibwo rero tugiye kuganiraho kugira ngo umuntu wese amenye uko agomba kwifata muri no minsi ikakaye yo kumperuka. Turi mu minsi y'imperuka, tubyemere kandi tubyitegure. Umwami wacu Yesu Kristo agiye kuza gutora itorero rye. Nk'uko Satani yabeshe Adamu na Eva akabatandukanya n'Imana, abumvisha ko Imana ari umubeshi kandi ari ingome itanabakunda, kuko yabimye icamwa cyari kubakuza kikabahindura bakamera nkayo. N'ubu uwo mwanzi w'Imana n'abantu ntarava kwizima, niko agikorana bugingo n'ubu. Ntitukaberera abapfapfa. Yakajije umurego kandi amayeri ye yabaye menshi kugira ngo tuzashane nawe mu muriro utazima. Hari ibintu bitatu Shetani ari kuzamukiraho kugira ngo adusinzirize ubuticura, dutandukane n'Imana burundu, dusenye ubucuti bwacu n'Imana, noneho turimbuke. Satani ari kudutesha ubusabane bwacu n'Imana, ari kudutesha kwihana, ari kutubuza kwitanga. Ibi bintu bitatu ari byo byibi: ubusabane bwacu n'Imana, kwihana no kwitangira abandi, nibyo bituma Imana itwishimira, ikatunezerererwa, ikatwemera kandi ikadushiramo icyizere ko turi ubwoko bwayo. Ikindi kandi inshingiyeho mbabwira gutyo nuko Imana yabwiye umudamu witwa Suzana w'umunyamerikakazi ko ari byo tugomba kwitwararika kurusha ibindi mu buzima bwacu kugira ngo tuzaje mu ijuru. Imana yabimubwiye igihe yamuhishurira ikongera ikamwandikisha ibiza mu gihe cyo kugaruka kwa Yesu Kristo mu gitabo yise ngo ubugeni bw'umwana w'intama. Ibi rero umwanzi arabizi, nico gituma yahagurukiye kutuzanira impamvu zitagira ingano zituma tutabigeraho, noneho tugatandukana n'Imana, gutyo tugahusha ijuru. Uno munsi tugiye gutangira kuganira ku
kukungene umwanzi ari kudutesha ubusabane bwacu n'Imana. Urukundo dukunda Imana rugaragazwa kandi rugakomezwa n'umwanya tumarana nayo. No mu Kinyarwanda baravuga ngo ubumwe bukomezwa n'akarenge. Igihe cyose udaha Imana umwanya wo kuvugana nayo, ntabwo muzasabana. Kubwo kudasabana, Imana izakuba kure, gutyo buhoro buhoro uzasanga n'urukundo wari ufitiye Imana rugenda rugabanuka. None utangire kuyitekereza nabi no kwiyumvisha ko Imana itagukunda, ahubwo ko Imana isigaye kwanga. Ubusabane bwacu n'Imana bukomezwa no gusenga no gusoma ijambo ry'Imana, bukongera bugakomezwa n'ibiganiro bihoraho tugiranira mu mitima yacu mu kwihoza mu bitekerezo byacu. Umwanzi rero afite ahantu henshi adutegera kugira ngo atubuze gusabana n'Imana. Ubwa mbere adutegera mu bigeragezo, ubwa kabiri adutegera mu byaha, ubwa gatatu adutegera mu mirimo, ubwa kane akadutegera mu irari. Icya mbere adutegeramo n'ibigeragezo. Iyo umuntu ageze mu bigeragezo, Satani aramwegera akamwumvisha ko Imana yamwanze, ko yamutaye, ko iyaba Imana yamukundaga, ko itari kwemera ko ibyo bimushikira. Cyangwa akamwumvisha ko nta n'impamvu yo gusenga, ngo ubundi urasenga usenga iki, ko Imana itakumva kandi itanakunezwe kandi ko yagutaye. Iyo wemeye ibyo umwanzi akongorera, ufatwa n'agahinda mu mutima, ugatangira kwiganyira, kwitotomba no gutuka Imana. Kugira ngo akwemeze, umwanzi akwibagiza ibyiza byose Imana yagukoreye, akakwibagiza intambara zose Imana ihora ikugwanirira, ugahera mu marira no mu maganya, no gusenga bikakunanira. Ibi nibyo Satani ari kumvisha abantu bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Abenshi barakariye Imana, hakurakarira Satani we Sekibi yabikoze. Uyu mugome uburyarya bwe butuma ibi bakora abyitirira Imana, akaba ari byo ashira mu bitekerezo by'abantu kugira ngo abantu bemere ko Imana ari ngome, wakigira umwere, nyamara tugendana ubwenge kandi duhinyure ubwo buryarya bwe. Satani yazananye imbaraga zikomeye mu gihugu cyacu, azaje mu bazungu bari baje kudukoloniza, atera amacakubiri mu bantu, barayemera, barayimika, bayaha intebe mu gihugu, gisigara kiyoborwa n'urwango. None se murashaka ko urwango rwera imbuto ki? Turata umwikomo ku Mana, nyamara Imana ntigeze na rimwe itwigisha kwangana, ahubwo iduhamagarira buri gihe gukundana nk'uko yadukunze. Iyo rero tuguye mu mutego wa Shetani, tukagendera kure y'amategeko y'Imana, ariko kugendera kure y'Imana, noneho tukagiranira nabi, tukagomeranira, tukicana, tukibana, tukabeshiranira, tugahohoteranira, irinde tutabeshera Imana, tukayihenuraho. Tujye tumenya kandi twibuka ko Imana ishobora byose ariko atari ikora byose. Ibyo Shetani akora nibyo twemera ko adukoresha, tubiryoze Satani kandi natwe tubyiryoze. Kandi natwe tujye twemera ingaruka mbi z'ibyaha dukora. Mu byago byose bidushikira, tujye tusesengura neza, tumenye impamvu yabyo naho bituruka, kandi buri muntu aje yisuzuma kugira ngo amenye nimba nta ruhare abifitemo. Tugomba kwiga kubana n'Imana tutayicira urubanza. Abantu benshi kubwo kumenya Imana nabi bicara bayicira urwa Pilato. Mwitonde kuko muri yo mwiciraho iteka. Si twe twaremye Imana, niyo yaturemye, twitonde. Turi mu biganza byayo nk'ibumba mu biganza by'umubumbyi. Iri ni ijambo dusanga muri Yeremiya mu gice cyaho cya 18. Twubaha Imana kuko idufiteho uburenganzira bwose. Ntimukiye kumenyera Imana. Imana ni Imana ikomeye, ntabwo ari yo gukinishwa no gufata uko twishakiye. Twirinde kubwira Imana amagambo ayisesereza n'ayitesha agaciro. Imana irera kandi irakiranuka,
n'ibyo ikora byose bituruka mu rukundo ntangere yadukunze kuva ikiturema ikaturema mu ishusho ye. Inama nagira buri wese nuko mu byo ahura nabyo byose nuko yakwirukira Imana ikaba ari yatabaza akayikomerezaho izamurengera imutabare. Abazakomeza kwihenura ku Mana ugutabarwa kwabo kuzaturuka hehe? Ahubwo Satani azaba abonye uburyo bwiza bwo kubacucuma no kubatera kwiheba bakava ku Mana burundu bakarimbuka. Tumenye ko iyo utikomereje ku Mana Shetani arakwiyegereza akagukoresha. Tube maso. Nkuko nabivuze kare, kugira ngo Shetani akwifatire agufata mu bitekerezo akabyuzuzamo agahinda n'umubabaro, noneho agasa n'ugusahura muri wewe amagambo y'Imana wari wubakiyeho ubuzima yagukomezaga, ndetse n'amasezerano y'Imana wari warabitse mu mutima wawe akabikwiba. Iby'Imana yavuganye nawe ukabyibagirwa, hanyuma ndetse no kubyibagirwa bigatakaza agaciro muri wewe, noneho ukimika amaganya n'amarira bikakuviramo ubugome, umujinya no gusharira bidatuza. Ubundi akakwibagiza ibyiza byose Imana yagukoreye, akakwibagiza imbabazi n'imbaraga by'Imana, ukarakarira Imana. N'ijambo ry'Imana riratubwira neza muri Luka 11 ku murongo wa 21 riti, umunyamaboko ufite intwaro iyo arenze urugo rwe ibintu bye biba amahoro, ariko umurusha amaboko iyo amuteye akamunesha, izo ntwaro ze zose yari yizigiye arazimwambura, n'ibyo amunyaze akabigaba. Rero twirinde dushikamisha imitima yacu ku Mana, kugira ngo Imana irinde muri twe ikibitsanyo yadushizemo, Satani ataza kutwemeza ibindi bikaduhagarika imitima, bikatwibagiza urukundo rw'Imana no kugirirwa neza nayo. Nicyo gituma Imana itubwira ngo rinda umutima wawe kurusha ikintu cyose kirindwa, kuko ari waturuka iby'ubugingo. Tugire umwete rero wo kurinda ibitekerezo byacu, kugira ngo duharane ibitekerezo bishingiye ku rukundo dukunda Imana n'abantu. Hari ubuhamya umwana umwe yigeze kuduha mu rusengero rumwe aho nari nagiye kubwiriza, bwadufasha gusobanukirwa n'iyi mikorere ya Shetani. Yaraduhamirije aratubwira ko yapfushije se ari mu cyiciro cya mbere cy'amashuri makuru. Igihe rero baza kumubikira ko papa we yapfuye, ngo hari umwana w'inshuti ye yamuzaniye agakaratasi kanditseho iri jambo ngo uhore wibuka ko Yesu ari we se w'imfubyi. Yaratubwiye ati iryo jambo ngo yararisomye rimusubizamo intege, ndetse ryamusubijemo n'ibyiringiro ko atabaye imfubyi, ko afite se uruta se yatashe. Aratubwira ati niyeguriye Yesu, icyo nkeneye cyose nkabwira Yesu, nkahora mubwira ko ari we data nsigaranye. Igihe nabikoraga ibintu byose ngo byagenda neza, mama we bari barasigaranye, ngo Imana ikamugirira neza, ikamuha uburyo bwose bwo kubarera no kubarihira amashuri. Ngo noneho bageze mu wa 5 wa segonderi, mama we nawe arapfa. Apfuye yavuze ko bimunaniye kwihangana, yibagirwa rya jambo yari yarubakiye ubuzima. Umwanzi amwibagiza ibyiza byose Imana yamukoreye, noneho ngo arasharira, atangira gutuka Imana yamutwaye nyina kandi ari we yarasigaranye. Noneho atangira kuvuga ngo noneho mbaye wandi. Noneho Yesu abonye uwo mukobwa amuteye umugongo aramwihorera. Nuko yavuye mu ishuri, ubwishyu burabura, aja mu rugo. Ahageze ngo afatwa n'ibirwara byinshi bitandukanye, ahinduka nk'ikimuga. Ngo ariko nyene agahora ashaririye atuka abantu bose. Ati nabaye muri ubwo buzima narataye Imana, ndakubitika, maze kumva ko no gupfa ngiye gupfa, niho nashubije ubwenge ku gihe. Ntangira gusubira gutabaza Yesu ngo ntabare. Subira mu bihe byo gusenga nari narabaye ikigande. Aratubwira ati Yesu abonye mugarukiye ntiyatebye kumutabara.
ngo yahise amukiza bwa bumuga bwose yari afite, amusubiza mu ishuri. Yatubwira ko yari amaze kurangiza amashuri. Rero ngarutse kubacitse ku icumu bacu, nari navuze kare, Satani ntakababeshe ngo abibagize ibyiza Imana yabakoreye no kugira ngo murokoke. Muri gahunda z'uwo mwanzi wacu nta mututsi n'umwe yagomba gusigara muri runo Rwanda, ngo bari gusigara babaririza uko umututsi yasaga. Ubanza n'abari hanze bari kubasangayo bakabikirayo bakabamara. Kuba umwanzi rero yaraneshejwe, Imana igahagarika jenoside ikoresheje inkotanyi, tuze tubishimira. Irangije u Rwanda rwose ikarusanasana, n'abasigaye bacitse ku icumu babaye ibimuga ikabitaho, ikabasubiza icyizere cyo kubaho. Murumva Imana twayishinje iki? Kuba tugiriho naho tugeze, n'ibyo tugezeho ni kubw'Imana. Ntitwibaze ko ari imbaraga zacu. Ntidusubire rero gutega amatwi Shetani, tumenye ko nta kindi agambiriye atari ukutwangisha Imana ngo turimbuke. Ibaze rero gutakaza abawe n'ibyawe byose muri buriya buryo, hama ugahereza Gehinomu uzize kwiheba, kandi umutabazi wawe ahari yiteguye kukugira neza no kugutabara. Hanyuma amaherezo ukazarimbuka, ukanyurana n'abawe bagiye mu ijuru. Nicyo gituma Imana itubwira muri buno butumwa ngo nimuhaguruke mu nsengere mu kuri no mu mwuka. Bamwe basenga bantuka, abandi basenga baganya. Nimwongere musenge Imana yabarinze, Imana yabagiriye neza. Nimwongere musenge bundi busha. Aho Imana iratugira inama nk'uko nari nabivuze kare, kugira ngo Satani adatuma dutakaza icyizere mu rukundo rwe, hanyuma amaherezo tukava mu byiringirwa. Aratubwira ati, mwemere ijambo ryanjye ko ari ukuri, mumenye ko ibyo navuze byose nzabisoza. Noneho musengere mu ijambo, mubohoze amasezerano yanyu, kandi musenge mwerekeje imitima yanyu ku Mana, mutayerekeje kubibagoye, ahubwo mwibuka ibyo yabakoreye byose mwishima. Niho muzagira ukwizera gushikamye muri yo. Nimubigenza gutyo, niho honyene muzirinda kwiheba no gushidikanya mu mbaraga z'Imana. Paulo yarabwiye Timoteyo, aramubwira ati, kandi nitwe tubwirwa uno munsi, uje ugwana intambara nziza yo kwizera, usingire ubugingo buhoraho. Iri ni ijambo dusanga muri Timoteyo wa mbere mu gice cyaho cya 6 ku murongo wa 12. Yagomba kumubwira ati, ntihakagire ikintu na kimwe cyabasha kukwemeza ko Imana itagukunda, noneho ngo bitume utakaza ukwizera mu rukundo rw'Imana ukarimbuka. Mu by'ukuri iyo wemeye ko Imana itagukunda ukabyishiramo, nawe wanje Imana, ntuba ukiyumvira, uva mu bushake bwayo ugatangira kuyigomera. Nyamara tumenye ko Imana ari urukundo, ko urukundo rw'Imana kuri twe ko rudatezura, kandi yarutugaragarije mu gutanga umwana wa Yesu Kristo ku musaraba kugira ngo aducungure. Yaduhaye impano iruta izindi zose. Ni igitangaza cy'Imana kubw'urukundo rwe rugurumana adukunda. None twumva icyo twabura kigatuma twishiramo ko Imana itakidukunda n'igiki? Umuntu yakwigura uwo adakunda? Ubundi nyimba utemejwe n'agakiza Imana yaguhaye kwigukunda, n'iki kindi cyakwemeza? Umwami wacu Yesu Kristo nyimba twaramwakiriye tukamukomeza, agomba kutunyura. Iyo twanyuzwe nawe aduha umutuzo n'amahoro, akaduha kunyura mu bitugerageza twihanganye kandi dushikamye muri we, twumva ko Imana yiteguye kudutabara igihe cyose tuyitabaje. Nicyo gituma Paulo yabwiye Abaroma ati, ninde wadutandukanya n'urukundo rw'Imana? Mbese ni amakuba, cyangwa no kwambara ubusa, cyangwa no kuba mu kaga, cyangwa n'inkota? Oya, ahubwo muri ibyo byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze. Kuko menye yuko naho rwaba urupfu cyangwa ubugingo, cyangwa abamarayika, cyangwa abategeka, cyangwa ibiriho, cyangwa ibizaba, cyangwa abafite ubushobozi,
cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa uburebure bw'ikijepfo cyangwa ikindi cyaremwe cyose bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Iri ni ijambo dusanga mu Baroma mu gice cyawo cya 8 kuva ku murongo wa 35 kugeza ku wa 39. Habakuki nawe yaririmbiye Imana ururirimbo rwiza cyane rukwiye kutubera inkingi y'ubuzima bwacu butugoye. Yaravuze ati, naho umutini utatoha n'inzabibu ntizera imbuto, bagahingira ubusa imyelayo, n'imirima ntiyere imyaka, n'intama zigashira mu rugo, n'amasho akabura mu biraro, nta kabuza ko nishima, nkishimira Uwiteka, nkanezerererwa mu Mana y'agakiza kanjye. Uwiteka Yehova niwe mbaraga zanjye, ibirenge byanje abihindura nk'iby'imparakazi, kandi azantambagiza ahirengeye hanjye. Amen. Umutini utatoha n'inzabibu ntizera imbuto, bagahingira ubusa imyelayo n'imirima ntiyera imyaka, n'intama zigashira mu rugo, n'amashakabura mu biraro, n'akabuza ko nishimira Uwiteka. Iri jambo turarisanga muri Habakuki mu gice cyawo cya 3 ku murongo wa 17 kugeza ku wa 19. Rero nta kintu na kimwe cyari kigombye kudukura mu rukundo rw'Imana. Niwe tuzeyemo agakiza nta wundi. Uwitandukanya n'Imana abakunze urupfu. Ibaze kubona abantu turutisha Imana ibitubabaje. Ibaze wewe untega amatwi, nta kintu warutishije Imana kubwo kukibura cyangwa kugitakaza, ukaba warijunditse Imana. Isuzume wihane, ugarukira Imana uyuzuze nayo ahandi ho igihe no miragutegereje kandi nimbi. Erega mu batubanjirije dufite ingero nyinshi z'abantu bikomereje ku Mana igeragezo bikomeye. Turafata urugero rwa Yobu gusa. Hari uwavuga muri twe ko yageragejwe nka Yobu? Barahari ariko ntibigeze bamurusha. Murabizi neza ko amaze gupfusha abana be bose, ibye byose bigakugwaho bitwiswe n'umuriro uturutse mu ijuru. Umubiri we ugahinduka ibibyimba gusa, agasigara yishimisha urujo. Ntiyigeze yihenura ku Mana, ahubwo yikomereje ku Uwiteka, agahora ashima Imana muri byose. Yabwiye Imana ati, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye, kandi Uwiteka niwe ubintwaye. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Iri ni ijambo dusanga muri Yobu mu gice cyawo cya 1 ku murongo wa 21. Natwe rero uyaba twamenya ko turabi Imana, ko Imana ari idutiza ubuzima, ikadutiza abavandimwe, ikadutiza ababyeyi n'abana, ikadutiza ibyo dufite byose, ntabwo twoshavujwe nuko Imana isubiranye ibyayo n'abayo. Twishimiye kuko ariyo izi ibidukwiriye bya buri munsi. Umugore wa Yobu amaze kumukwena ngo niyihakane Imana yipfire, yaramwishuye ati, uvuze nk'umwe wo mu bagore b'abapfapfa. Mbese ye twahabwa ibyiza mu kuboko kw'Imana tukanga guhabwa ibibi? Muri ibyo byose nta cya Yobu yacumurishije ururimi rwe. Natwe muri byose duhore twakira kandi dushimira Imana, kuko tuzi ko imigambi y'Imana kuri twe kwihora ari myiza, kandi ko mu bihe byose ko ahora yibwira ibyiza byo kudukorera.
uno munsi tugendana ubwenge. Hariho abariho bavuga ubutumwa busa n'ubw'amagambo y'umugore wa Yobu ngo Imana idakora ibitangaza twayivaho, ngo nitwarara tutariye, nitwabura amaviza yo kuja muri Amerika, nitwabura abagabo cyangwa urubyaro, nitwabura imiduga yo kugenderamo n'amazu yo kubamo n'ibindi nk'ibyo, ngo tuzava ku Mana. Imvugo nk'iyi niyo iri gutuma abantu bizerera Imana mu by'isi gusa no mu bishimisha imibiri yabo. Nyamara Pawulo yavuze ati abizerera Imana mu by'uyu mubiri byonyine ngo nabo kubabarirwa. Noneho abantu bagahera mu irari, bakishiramo kagakiza kazanywe mu isi no guhaza irari ryabo, bagahera mu by'umubiri, gutyo ntibigere bakizwa ngo babane mu mwami wabo. Nyamara tugomba kumenya ko umwami wa Yesu Kristo atazanywe mu isi no kuduha iby'isi, yazanywe no kudukiza ibyaha kugira ngo twiyunge n'Imana tuzabane nawe mu ijuru. Ntabwo Yesu Kristo yaduhamagariye kuba bakire no guhaza ibyifuzo byacu, yaduhamagariye kwezwa ngo tuzabone ubugingo buhoraho. Ntibakababeshe ngo nimwakizwa ntimuzasubira kugira icyo mukenera ngo mukibure. Ahubwo Yesu aduha cyane cyane kunyurwa n'ibyo dufite, tukanyurwa nuko tumeze, tukumva ko gutunga Kristo ko ari bwo butunzi buruta ubundi bwose, kuko muri we ariho tubonera amahoro n'umutuzo w'imitima yacu, kandi ku iherezo rya byose tuzabana nawe, tuzabona ubugingo buhoraho. Umwanzi rero ntakatubeshe ngo atugire nka Adamu na Eva, adukure mu rukundo rw'Imana. Kandi icyo twahoza mu bitekerezo byacu nuko iyi si ariko imeze, irimo ibyago byinshi n'imibabaro, kuko yataye Imana, igatera Imana umugongo, ikabikorera mu bushake bwayo, idakorera mu bushake bw'Imana ngo yemere kuyoborwa nayo. Muri Mika 7:13 Imana yaratubwiye iti isi izahinduka ikidaturwa, izize imbuto z'ibyakozwe n'abayituyemo. Imana yaremye isi ari nziza, ryari rindi juru Adamu na Eva bataracumura. None nitwe twizize kubw'ibibi tuyikoreramo. Dutegereze rero gutabarwa kwacu kuzaza guturutse mu ijuru, aho Yesu Kristo azagarukira kudutwariwe. Nyamara niduhumure, abazikomereza kuwiteka n'igihe tukiri mu isi ntabwo azaduta, azahora turengera. Umwami wa Yesu Kristo yaravuze ngo mu isi mugira imibabaro myinshi, ariko nimuhumure nanesheje isi. Iri ni ijambo dusanga muri Yohana mu gice cyaho cya 16 ku murongo wa 33b. Rero imibabaro turimo ntabwo ari yo kudukura ku Mana, niyo kudukomereza mu rukundo rw'Imana, mu kutwigisha kwihangana. None se wagira kwihangana gute atakintu ufite cyo kwihanganira? Nicyo gituma ijambo ry'Imana muri Yakobo mu gice cyaho cya 1 ku murongo wa 2 kugeza ku wa 4 tubwira riti bene data mwemere ko ari ibyishimo rwose nimugurwa gitumo nibagerageza bitari bimwe. Mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu ko gutera kwihangana. Ariko rero mumenye kwihangana gusoze umurimo wako, mubone gutungana rwose mushitse mutabuzeho na gato. Kugeragezwa kwacu kugomba kudutera ibyishimo n'umunezero, kuko Imana igerageza abizi ko ari abana bayo, kugira ngo ibakuze ibagere ku rugero rukwiriye rwo kwizera no gukunda Imana, kuyikira bugufi no gusabana nayo. Ikindi, none se uzaja kuba mwigisha nawe ubwawe utize? Kandi Imana itwigishiriza mu bigeragezo. Nicyo gituma Imana ije twemerera no kugeragezwa, ikatwemera guhekenya amagufa, kugira ngo nitumara gukomera dukomeze abandi bari kunyura mu byo twanyuzemo twamaze kunesha, noneho natwe dufasha abandi kunesha. Buriya umuti uri bugukize urakururira. Mu Baroma 5 ku murongo wa 1 kugeza ku wa 5 Pawulo yandikiye Abaroma arababwira ati ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wa Yesu Kristo. Yadushize mu byishimo
byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Kandi ngo ibyo twishimira si ibyo byonyine, twishimira no mu makuba, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana, kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza, uko kunesha gutera ibyiringiro. Bene ibyo byiringiro ntibidukoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka Wera twahawe. Paulo yashatse kutubwira ko umwami wacu Yesu Kristo ko yaduhesheje izera tuzabona Imana. Kandi ngo si ibyo gusa biduteye ibyishimo, nuko no mu bitugerageza duhura nabyo ntituzatakaza urukundo dukunda Imana, kuko rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka Wera yaduhaye, kuko twamwizeye. Ikindi Satani adutegeraho kugira ngo atubuze gusabana n'Imana, adutegera mu byaha. Umwanzi Satani agutega wakoze icyaha, noneho akakumvisha ko Imana yakwanze kuko wacumuye. Iyo wemeye ibyo binyoma bye, icyo ukora ni uguhunga Imana no gusenga bikakunanira, ntube ukibasha kwegera Imana. Abenshi n'itorero bakarisohokamo no guterana ntibabe bagiterana, bakisubira mu byabo bya kera. Bamera nka Adamu na Eva, bamaze kumenya ko bagomeye Imana, barirutse baja kwinyegeza. Bumva yuko Imana ibashikiriye no kubica yabica, ko nta mbabazi ikibafitiye. Tugomba guhoza ku mutima wacu ko Imana yanga icyaha, kwitanga ugikora. Kandi tugomba kumenya ko Imana idahinduka. Imana ni urukundo, niyo kamere ye, ntishobora rero kwangana. Nta rwango ruba mu mutima we. Urukundo yakunze abari mu isi yose ntirwigeze ruhinduka, ruhora ari rwa rundi. Kandi Imana ntigira nkunzi, ntirobanura ku butoni. Twese iradukunda, idukunda urukundo rutagereranywa. Abo yaremye bose ibakunda cyo kimwe, kandi irabakunda cyane urukundo rutagereranywa. Uyoba yatwanga kuko twakoze ibyaha, ntiyari kutwerereza umwana wa Yesu Kristo ngo aze kudupfira ku musaraba kugira ngo dukizwe. Aya n'amagambo dushobora kwisomera muri Yohana wa 3 kuva ku murongo wa 16 kugeza ku wa 20. Umwami Yesu yamenye amaraso ye kugira ngo tubabarirwe. Yihinduye igitambo gihoraho c'ibyaha byacu. Mu Baroma 5 ku murongo wa 6 kugeza ku wa 9, ijambo ry'Imana rirabitubwira neza riti: tukiri abanyantege nke, mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha. Birakomeye kugira ngo umuntu apfire umukiranutsi nkanswe umunyabyaha. Ariko Imana yerekanye urukundo rwayo dukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha, nkanswe none ubwo tumaze gutsindishirizwa n'amaraso ye. Ntiturushaho gukizwa umujinya w'Imana nawe? Irindi jambo riri muri Yeremiya 33 ku murongo wa 3, Uwiteka tubwira urukundo dukunda ko ruhoraho iteka ryose. Aratubwira ati: nukuri nagukunze urukundo ruhoraho, nicyo cyatumye ngukuruza ineza yanjye nkakwiyegereza. Ineza ya mbere yadukuruje ni agakiza yohereje muri ino si, ari Yesu Kristo, umwana w'Imana ihoraho, nk'uko narimaze kubibabwira. Imana rero ntiyanga umunyabyaha, ahubwo imugirira agahinda, igahora ishakisha uburyo bwose bwo kumwigarurira kugira ngo yihane atazarimbuka. Nicyo gituma Adamu na Eva bakimara gucumura bagahunga Imana, Imana yahise ija kubashakisha, ibadodera imyenda irabiyambikira kuko yasanze bari gusa. Ibi byose yabikoze kugira ngo ibereke ko ikibakunda, bemere kwiyunga nayo, bayisaba imbabazi, bagaruke mu bwami bwe. Ariko ntabwo bashoboye rwose kumenya ubwo rukundo Imana ikomeza kubakunda. Umwanzi yakomeje kubatekerereza ko Imana idashobora kubakunda, idashobora gusubira kubakunda, idashobora no kubababarira. Ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya mu gice cyaho cya 31 ku murongo wa 20 ritwereka ako gahinda Imana ifitiye abanyabyaha. Yaravuze iti: mbese Efurayimu si umwana wanjye nkunda, si umwana ufite igikundiro?
kuko iteka iyo ngize icyo muvugaho ndamugaya ndushaho kumwibuka. Nicyo gituma umutima wanjye umufitiye agahinda, ni ukuri nzamugirira imbabazi nuko Uwiteka avuga. Ni ukuri Satani ntakatubeshe ngo aduhende ubwenge ngo twemere uburiganya bwe. Twese turi abanyabyaha, ariko Imana twese iracyari ku rugamba rwo kudukiza ibyaha kugira ngo tumubere abana tuzabane nawe mu ijuru. Umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye neza muri Mariko 2:17 ati, abazima sibo bipfuza umuvuzi kiretse abarwayi, sinazanywe no guhamagara abakiranuka kiretse abanyabyaha. Uyaba twari abakiranutsi tutari abanyabyaha, nta cyari kuvana umwami wacu Yesu Kristo mu ijuru ngo aze muri ino si kuhabonera amagorwa nk'ayo yahaboneye akayabona ku bwacu. Yaje gushaka icyazimiye. Nicyo gituma Yesu yavuze ko azasiga intama 99 zikiranuka akaja gushaka imwe yazimiye. Arongera avuga ko iyo umunyabyaha umwe gusa yihanye, impundu ziravuga mu ijuru. Niki kandi yakora kandi niki kandi yavuga kugira ngo akwemeze ko nawe ukiri umunyabyaha ko Imana igukunda kandi kwigushaka kandi gashaka ko wihana kugira ngo ikubabarire usubire mu busabane nayo. Paulo yahuguye Timoteyo aramubwira ati, uje wingingira abantu bose kugira ngo bakizwe. Ibyo nibyo byiza byemerwa imbere y'Imana umukiza wacu ishaka ko abantu bose bakizwa. Iri ni jambo dusanga muri Timoteyo wa mbere mu gice cyaho cya 2 mu gisomere ryose kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 7. Naje gusoma igitabo cyanditswe n'umumama umwe w'umunyamerikakazi yitwa Maria Katarina Baxter. Icyo gitabo cyitwa ngo ihishurirwa riva ku Mana kubijanye na Gehinomu. Niho namenye neza ko umuntu wese uja Gehinomu ni uba yizize, kuko uwo mubyeyi yasobanuye ububabare buriyo. Yandika ibiganiro umwami wacu Yesu Kristo bari kumwe yagiye agiranira n'abari muri ico cyobo caka umuriro, bariho batakira Yesu ngo abavaneyo. Umwami wacu Yesu Kristo yagiye asobanura buri wese ingene yamuhamagaye akamwinginga ngo amugarukire akanga, ingene yamutumyeho intumwa nyinshi akamwiyereka ariko akinangira, kandi ngo abariyo baribuka ubuzima babayemo n'ibyo bakoze, ibyo bavuze n'ibyo bumvise, barangiza bagahora bicuza iteka ryose. Mu kanwa kabo nta kindi kivamo atari iyaba narumviye. Nicyo gituma basubiza Yesu bemera ibyo ababwira, ahubwo bakanashimangira ubwabo uburyo batitayeho gukiranuka mu isi, ahubwo ko bashishikajwe no kunezereza imibiri yabo. Umwami Yesu yabishurana amarira menshi ababwira ko igihe cyarenze cyo kwihana, ko bidashoboka ko bavaho bari. Iki gitabo cyanyeretse ko nta muntu n'umwe Imana itagerageza kugira ngo akizwe, nk'uko nari maze kubivuga. Umuntu uzaja muri Gehinomu azaba ajanyweyo no kwinangira kwe, no kwikakaza, no kwigira intagondwa, no kwirata, no kwigira nayuwa na ntibindeba. Rero intabwirwa n'intagondwa bazabwirwa nuko amaso atukuye atakubakibikira. Bene data, ndabinginze kugira ngo uwumva ijwi ry'Imana wese kuva no munsi nta kinangira umutima. Gehinomu ni habi. Ikindi iki gitabo cyanyeretse nuko n'abari Gehinomu Imana ishishikara kubakunda. Umwami Yesu yaguma baririra amarira atagira uko angana. Twariho tuganira ku butumwa Imana yampaye bunsaba gusubira kurangurura kugira ngo nkangure abagisinziriye babe maso. Twavuze ko Satani yahinduye urugamba rwo kudukura ku Mana ariko kudusinziriza mu kutwumvisha ko Imana itwanga kugira ngo dutakaze icizere mu rukundo rw'Imana, natwe twanga Imana noneho tuyiveho tuyigomere tuzarimbuke. Kugira ngo agere kuri iyo ntego ari gukora ibishoboka byose adutesha ubusabane bwacu n'Imana, atubuza kwihana ibyaha no kwitangira abandi.
uno munsi twasobanuye ku bintu bibiri ashingiraho ngo adukure mu busabane bwacu n'Imana, ari byo byibi kudutegera mu bigeragezo no kudutegera mu byaha. Ubutaha tuzaganira ku kungene Satani aduteza imirimo myinshi akongera akaduteza irari. Reka rero imbere yo kurangiza kino kiganiro mbagezeho ubutumwa Imana yampaye ikomeza kuduhamagarira kuba maso. Uwiteka Imana yacu atuvugije muri amagambo ati: rangura urusubire ubwira abantu babe maso bakanguke. Abantu bararangaye bagiye mu bindi, abantu buriye umwanya. Muhe ibyanje agaciro nanje nzabubaha mbaheshe icyubahiro. Abantu barasinziriye kandi bagiye kubirwamo. Nimuhaguruke mu nsengere mu kuri no mu mwuka. Bamwe basenga bantuka, abandi bagasenga baganya. Nimwongere mushake Imana yabagiriye neza, Imana yabarinze. Nimwongere mu nsenge bundi busha. Insengero ziruzuye ariko benshi bazigize nka business. Ariko mwicare muzi ko urubanza ruri imbere yanyu. Umuntu wese azabazwa icyo yakoze. Igihe kimurika kirageze. Umva, umuntu azamurika ibye. Mwibuke umugani w'abakobwa 10 uburyo batunguwe. Niko no gutungurana kuje. Umukwe araje, abo 10 barasengana, bararirimbanaga, ariko 5 bakorana ubujiji, abandi bagakorana ubwenge. Nta umurika ibintu bibi ngo bimunezereze. Mugende uko intamwe zanyu ziri, mwe kwisumbukuruza kandi mwe kwita ku bandi, kuko ababi bagiye kuba babi cyane, abeza nabo bagiye kuba beza cyane. Ntimugase n'abandi, mugende uko bikwiriye abana banje. Mwitangiranire. Hahirwa abakora ibyo nshaka, nzabakorera ibyo bashaka. Abari mu isi yose ndabazi, ndabareba, ndabateza amatwi, nsoma no mu mitima yabo nkamenya ibyo batekereza. Mukore imirimo myiza yo gukiranuka. Abankorera babikunze bazabona ubwami bwanjye. Nzabarinda kandi nzabanezereza. Murinde imyambaro yanyu kandi munsabe impano yo kwirinda. Mugire umwete wo kwirinda no kunyegera. Bane banje munyegere, iwanjye niho hari amahoro honyene. Mugire umwanya wanyu wo gusengera ubugingo. Munyurwe n'ubuntu bwanjye, munyurwe n'agakiza kanjye. Muce bugufi mwihane, nimwambara izindi mbaraga mbakoresha. Abantu barahuze kandi nari mbakeneye. Hari abahumanye bafite virisi yo gukunda iby'isi. Mugiye kumenya abantu abaribo, abankorera n'abatankorera by'ukuri. Guma mu myanya yanyu, mujye mungisha inama muri byose. Kuba imbere yanjye nibwo burinzi bwanyu n'ubwingo zanyu. Hari abamaze kunsohora muri bo, none narigendeye nagiye mu banshaka. Mwongere mukanguke mu nshake mbiyereke. Mwongere ibihe byo gusenga, dore mwinjiye mu bihe by'ubukonje. Mugire umwete wo kunyegera, ntawe ukinasenga. Musengera abana banyu, abahungu banyu mubasengere. Satani arashaka kubakoresha imirimo y'urukozasoni. Satani ari hasabiriza abana bavuka. Musengere cyane abagore batwite. Musome ano magambo y'Imana ari muri Bibiliya kugira ngo mukomeze gusobanukirwa kurusha n'ubutumwa Imana yaduhaye. Musome muri Matayo mu gice cyaho cya 25 kuva ku murongo wa mbere kugeza kwa 13. Mwongere musome muri Luka mu gice cyaho cya 12 kuva ku murongo wa mbere kugeza kwa 12. Musome Luka 17 kuva ku murongo wa mbere kugeza kwa 4. Mwongere musome muri Luka 21 kuva ku murongo wa 20 kugeza kuri 32. Imana rero ikomeze iduhana umugisha, kandi ndabasabira kugira ngo Uwiteka Imana yacu akomeze ano magambo tuganiriye mu mitima yacu, adukangure tutazasubira gutwarwa n'uburiganya bwa Shetani ngo adusinzirize, adukure mu buntu bw'Imana tuzarimbukane nawe. Imana rero ikomeze kubagira neza no kubatabara. Amen. Ndanyuzwe
n'agakiza kawe, imbabazi zawe n'iz'ibihe byose, urukundo nkunda ruhora rungoboka. Yesu, Yesu uramagije, Yesu, Yesu uramagije. inshuti muvandimwe, ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. ndi umugore w'umunyaburakari burenze, ubuze amahoro abantu bose, mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, nkavuga nabi, abantu bose barantinya, aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje, ubuze bwirasi bw'icyo kigore. Najya nko muri banke ubashije kwinyegeza akanyinyegeza, najya aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza akanyinyegeza, kuko nagenda nkukanambabwira nabi cyane, aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutware ntabwo araguwe neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe nende ngewe, ngo wewe ngewe, ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa, ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. Noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakame, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Buri Imana arayizi bahuriye he, mfata nimero ze, arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe?